Yes, mbaye ikaze mwese mukurikiye Boom Ways, Amajyaruguru, Amajyepfo, Iburasirazuba, Iburengerazuba, ndetse n'abantu mwese muri diaspora. Ikaze, ndizera ko mumeze fresh, ibintu byose ni fire, moto fire, swaga, mumeze neza. Uyu munsi ni ku cyumweru, ni umunsi rwose w'abantu b'abagabo, b'abapapa n'iki. Bamwe tuba tuvuye gusenga, abandi turimo twirukanka muri shuguri zigiye zitandukanye. Ibintu biba ari fire, moto. Uyu munsi ni umunsi uba ukomeye cyane kuri Boom Ways, by'umwihariko kubera ko tuba dufite shoot ku yindi channel dukoreraho rwose filime ya GGTV. Tuba twiriwe dushootinga, tuba tunaniwe, ibintu biba ari fire, moto, igikoresho kiba ari danger, umuhungu wanjye aba yifunze, yipampye kugira ngo tubagume tubategurire ibintu byiza kandi byinshi bigiye biryoshye binagezweho. Uyu munsi tuvuye kuri shoot, ni iminota mike cyane, mike mike rwose, mwangane gusa nuko tubakunda, tugira ngo tuganireho akantu gakeya. Gaca, bimeze bite? Mani, meze fresh, ndashima Imana ahantu hose kabisa. Ibintu ni ubutamu. Mani, ibintu ni ubutamu. Ah, abana ko baba bari kugusekera ra? Agiye kibyisi, bro. Hey, ariko uraryoshye, man. Mani, nakuryoha, twese tugomba kuba intwari. Uyu munsi ni umunsi w'intwari. Munyarwanda, Hero Day. Munyarwandakazi, ahantu herese hose ku isi nyine tu nawe iba intwari mu byo ukora. Cyane. Uyu munsi ni itariki ya 1 y'ukwa 2, twese ni umunsi w'intwari. Umunsi w'ubutwari kabisa. Kabisa. Uyu munsi ibintu bitanu uvugaho by'ingenzi. Ikintu cya mbere, binyibutsa intwari z'u Rwanda. Icya kabiri, zinyibutsa ibihembo bazihembaga, impeta z'ubutwari mu Rwanda, yari umudende, umutore no gucanirwa uruti. Ikindi binyibutsa Cya gatatu, ntaza kugira icyo unyiba. Uyu munsi nyine w'ubutwari ukwibutsa iki? Kurinda isezerano. Ubwo ikintu cya kane, binyibutsa yuko mu gihe cyose uri mu kintu gikorana imbaraga zawe zose. Bikwibutsa cyangwa nibyo Binyibutsa, bro. Ni ibintu nyine wumva nyine, ni ibintu kwibuka, ni ibintu duhora. Cyane. Gatanu, cya nyuma. Ikintu cya gatanu cyitwa gukora cyane no gukunda umurimo, birajyana. Intwaro eshanu wowe ku bwawe nyine ndetse zihari watubwira ni nk'izi? Rega hano tuba tunigiraho n'abana batoya nkamwe muba mukuze, hano abato tuba twigiraho turi. Ubundi igihe mvuze intwari nk'eshanu njye nabara, harimo iziriho, hakaba n'izitakiriho. Mani, iyo bavuze Afande, iryo zina twese turarizi, n'utarizi nawe najya gukora ubushakashatsi abikurikire. Ni umugabo wakoze ibintu by'ubutwari, umuntu wakoze ibintu bikomeye, umuntu wakuye igihugu ahantu hakomeye. Ewana, Afande, respect, kandi rwose ibyo wakoze turacyari kubyenjoyinga. Uwo ni uwa mbere. Afande Pike. Mani, ntihagire ibintu byinshi umuvugaho, uriya ugiye kumuvugaho. Rega abafande ni benshi, hari Mani, abafande Afande James Kabarebe, hari Afande Paul Kagame, n'abandi benshi. Iyo bavuze iryo zina. Intwari, mani, bro. Mani, intwari umva. Uyirata. Umva. Kuki utayirata ariko? Umva se nyine. Yivuge kuko bafande ba Rwigema ni bafande. Icyo ngicyo, mani, bro. Aha nuzo tubwira Afande, Afande twese ko tuzi bafande benshi. Ririya zina turaryubaha. Ariko tuzi abafande benshi. Mani, ubwo niba ushaka gusesengura, usesengure ku giti cyawe. Sinsesengura, njye nkusabye amazina y'abantu Nyine tuza batanu byibuze. Tuzanye mubwira andi mazina sasa. Aha, ariko nturenge utubwiye ngo Afande, Afande Rwigema ni Afande, ba James Kabarebe ni abafande, ba Pike n'abandi benshi nyine. Fande wuhe? Ariko nimo hey. Ako ntukatugendane. Ubu se nk'umwana uri kumva ikiganiro kuri Boom weze imyaka 25, man, fande uvuze arazamuka, umupolisi naca afande nyine, bose ni abafande, bro. Nkusabye intwaro eshanu ko wowe watubwira. Aha, ngaho tubwire. Iya kabiri. Ntabwo iya mbere tuyemera. Afande, tubwire afande wenyine, afande uhagarariwe n'irezi nande, ntiturashira twese nyine tubwira natwe, kuko ushobora gusanga natwe aho twubaha umugore aha. Bavuga ko ari ni mbese ni Itazwi. Aha. Okay, komereza ubwo, uratuzimije. Itazwi. Urakoze. Kabisa, ya. Ntako utagize. Yose si urimo. Komeza kabiri. Aha, intwari ya kabiri njyewe mbona ari uwitwa Nelson Madiba Mandela. Uyu nguyu ni umwe waharaniye uburenganzira bwa South Africa, bw'Abanyafurika. Oya bo, yenda. Wowe rega wambwiye intwari, njye ndikubwira intwari Reka zanjye. twirefere twe turi Man, twirefere mu gihugu cyacu. Njye nakubwiye ngo hose njyewe, sibyo? Oya, turi ku munsi w'ubutwari mu Rwanda, ntabwo turi mu wa South Africa nyine. Irefere mu gihugu cyacu nawe Irekure wumve dufashe. yuko ari freedom, sibyo? Ndayemera. Ndi muri freedom yanjye, sibyo? Iyo yawe siyo nshaka kujyamo. Noneho uyu munsi nawe ndagutonganya, nushaka kujyaho ntashaka. Ndashaka wirefere mu gihugu cyacu. Uyu ni umunsi w'ubutwari, ni itariki ya 1 y'ukwezi kwa kangahe? Ko naniwe mvuye mu kazi, nawe ubibona. Ubu kuba unaniwe rero niyo mpamvu nshaka ko Man, mana iki kiganiro reka tugikore kirangire. Bamwita undi wa gatatu, bamwita Fred. Ntabwo uwa kabiri tumwemera, ni uw'ahandi. Turi mu butwari bwacu. Njye kuvuga abantu, sibyo? Aha. Banjye nireferaho. Intwari reka tuziveho. So noneho Oyo, ikintu rukomutera rukokoma noneho cyadanje cyasaze Miki ku itariki 31, bro. Ariko jije abantu bari kuvuga ko yica n'iri kuva no mu bihano mbere yo kujyana muri ibyo biganiro byawe. Dore inkuru ya Rukokoma. Yeah, nkuru yo nakakurikiye, nayikurikiye. Mu gihe ubukwe bwari burimo mo saa 5:51, Regis yahise yitereka. Ibyo bintu bihuriye, urabitubwiraho iki? Ya, ubundi. Ubu twinjira mu kindi kiganiro, niho tubera akasamutwe, muzadukumbura kuri Boom Ways. Ubundi baravuga ngo udafite icyo ahomba yica byinshi, sibyo? Ubundi Kapiteni Regis Ntacyo ahomba. ahomba iki mu rukundo se? Yari yarakunze Miki. Ese yamukunze ariwe wa mbere? Si yari we wa mbere. Man, Miki bamuteye amabuye bagira ubuye, bavuga ngo ni indaya, ariko indaya nayo niyubaka urugo rugakomera. Ariko se ubwo rurakomera rutaranubakwa? Rugiye kubakwa. Urugo rujya kuba rwaramaze kuba. Aho ubundi wa Miki ngo yaragize. None se bro, si Miki wenyine, abantu bose bari gushaka muri iyi minsi se ntabwo baba baragize? N'ubundi Miki ngo n'ubundi barabaniraga buraya nyine, ahubwo ati n'ubundi ibiceri nibiboneka. Ubuhe se? Hari ubwo bari bafite isezerano iryo ari ryo ryose? Isezerano ni iki? Ni iryo ari ryo ryose ry'itegeko. Abantu babiri muhuye, itegeko se ni iki? Ntabwo mujye mukabikasa rimwe. No mu rusengero. Rukundo nyarukundo. Ariko uwo ni umuco, tuwicarire se? Urashaka noneho tuhagarareho? Hoya, tuwugendemo ukuri. Kariya gasanga ifu uzabaza abantu bose n'imikomete bazatubwire. Kariya gasanga ifu bajya bavuga ngo nemeye ni agahato ko runaka mbere. Oya. Icyo mvuga ngo soma ibi ngibi. Ushyigikiye? Ikibazo Wakora agakosa mu gusoma, bati subiramo. Kuki usubiramo se? Ikibazo kimwe Biba nshaka. bari ku mutima wawe cyangwa biri None ku se bwawe? gaca ushyigikiye ko ikibazo Nta isezerano rya mbere. ujya ujya inama ukora Wa munsi wafata umuntu wawe mukagenda? Cyane, tukagenda tukibanira tu ntabidanje. Ubushobozi bwazaboneka mukabukora. Nuko Miki yabikoze. Yo gushimisha umwana. Nuko Miki yabikoze. Man, isezerano Hanyuma rya mbere ku bukwe bwa Miki ni iki kintu kidasanzwe wabonyemo? Ni ibihe bintu? Kuko Regis yahise yitereka saa 5:51 ubukwe buri kuba. Ikintu nakubwira ni ko isezerano yajyanye na Aga bwa mbere bazaririnde. Icyo ni Bo icya ubwabo. Kuko Nimba ari ukugahenjura se umwe akaguruka. Nabitanje, man. Yigurukanye umutanyi. Mu kwa kabiri ubu ntago waga Yazimaze, sibyo? Ashobora kujya hanze agiye guhahira umugore. Agiye gutera inda y'impanga. Oya, oya, ibintu biza kugira ngo bacuruze kuri social media. Nyine natwe nanjye niho Kandi narimo nyine ikindi nganisha. bamenya muri runo rugo rushya ni uko ubukwe bwagenze neza, abahanzi baririmbye, Rusine yivuze, yavuze yuko ngo bahaye rusake, kubera yuko ngo rusake ngo na Riderman yarayise ngo ni ibintu byiza, ngo ntabwo yabahanga inka n'ubundi ngo. Agatendo numvishe Emirene yakozemo se nakameze gate? Nani hariya byabaye ibintu byinshi, Imana byari agatogo, sibyo? Ariko nyine Kubona tu niyo aba content yarijije umuntu hariya ararira. Ariko Niyo kuva mu bukwe bwe nawe yahise aba none ubundi imbere cyane. ari Ariko nibyo, man, ubundi biriya bintu nibyo muco, bro. Nimba uyu munsi twagushyigikiye, ejo mugashyigikirana. Amashyari yanyu se amacano ntabwo birirwa bayasaba buri kanya? Nyine ikibazo ni ayo mashyari. Tunayace aza agacuba iminota 10 ntibaye twaha abantu. 10 se ubwo ngubwo? Reka ntabwo ndajya muri mood. Mood ushobora kuyijyamo, ngewe nabitaye nirukanze kubera ko ndananiwe cyane. Mwana, babwira kugabanya itabi mu banyamakuru ngo buke, sibyo? Babwira kugabanya itabi ngo unywe. Mwana, jeje, reka tuvuge neza kuri buno bukwe, sibyo? Bya nyabyo, abantu batagira ngo twabikoremo urwenya, ntabwo ari urwenya. Oya, urabura kuri Regis gusa tukagenda. Ubukwe bwa nyabwo bwabaye, abahanzi bari barimo babwitabiriye, banyuzwe, abaturage bari burimo banyuzwe, buri kantu na buri nguni bari Ba bandi se bavuze ngo ko batabashakamo, bo ntago koko baje? Kandi ubukwe ntabwo Ngo abe amasasu. buri. Miki ko yidekara hakiri kare ngo abantu b'amasasu ngo bo muri Kongo ngo bo ngo ntago mbashaka. Hano ubwo ni ubugambo bwe. Ubundi ubukwe nta bukwe bubura abavubyi, ibyo ubimenye, sibyo? Ubwo nta bukwe buba buburi. Si ubwo buba ari ubukwe? Wapi. Cyangwa ubundi bakongera bakavuga yuko mu gihe cyose wowe ubwawe wifuza yuko ushaka gutera imbere, ubundi hari ibintu bitanu bikuranga. Ikintu cya mbere, ugomba kugira abanzi. Icya kabiri, ukagira inshuti. Icya gatatu, ukagira abantu bahora bagucunga. Icya kane, ugomba kugira imvamutima zawe, gukunda umurimo ukora. Icya gatanu, kwiyemeza kugabanya ubusinzi n'uburaya. Kwa kuntu umuntu yikata ukuntu yajya muri karitsiye, ukuntu ajya kumva ngo bagakubitiyeyo ari umukitsi. Yes, none se Regis mujyeho noneho. Iyo bavuze Kapiteni Regis, No kuri reaction yahise akora. Mu basore bazamutse neza, kandi nyine turabibona uyu mutipe. Ngo yashimye ubukwe, ariko yababwiye ngo abantu bubake neza, babane neza, ngo arabashyigikiye. Erega bamutwaye umugore, hari ukuntu jiji ukunda umuntu. Ko yabuze ibyo undi yakoze. Abagere kukumva, ariko man, hari ukuntu umuntu akunda umuntu, sibyo? Kunda umuntu niyemera umwiyegereza niko. Iyo ukunze umwana uramwegera. N'amabarire za ndirimbo zawe. Mbega n'iz'Igatsibo mu Mutara harashyuha, bro. Izo ndirimbo zawe, bro, zo mu bushyuhe. Yakwitatsa umukobwa batise baby wagiye, ibintu birimo bureka. None umutipe yakuba gusha ngo ndi umugabo, iyo agiye nibwo umenya agaciro ke. Cyane. Kapiteni Regis nibyo bibaye. Yamenye agaciro ka Mika ari uko agiye ahura n'umwana uzi gukundwa akazi. Ya ndirimbo y'igisupusupu ngo iyo ukoze umwana uramwegera. Ukarurundiramo. Ni igisupusupu ry'isukari majya nuko ibiboro bemeze. Ariko icyo ntabwo cyo jiji man, arabasaniye muri minsi bari gukora ibiboro fresh nyine tu. Iyo urebye uwitwa Tonalite, wa mwanga wamukunda, ugomba kumumenya kuko ari mu maboko meza. Uwitwa Captain Kibonke, ese abantu b'Abanyarwanda bazi ko Tour du Rwanda yaje 22? Ejo bundi mu kwa kabiri. 22 rwose. Abantu b'Igicumbi mwitegure, mwebwe show murayihorana. Za Nyagatare, za Gatsibo. Nyagatare bikubiye gakeya. Kayonza. Nyagatare bikubiye gakeya. Rwamagana, mu misozi ya za Rusi ntuza. Bimaze iminsi, ariko nyine muri uku kwa kabiri bana irimo show, naraza babwiye. Zirahari cyane. Man, Gigi, ndashaka kwiyanura, man, ndashaka kwiyanura. Mbo turananiwe, ni ngombwa ko tugenda gaca. Icyo wowe wavuga kuri buno bukwe, nk'utuntu tubiri twonyine tudatinze, tutadufashe kuri buno bukwe no kuri Regis, tubiri kuri buno bukwe na tubiri kuri Regis, duhita tugenda. Niko icya mbere, buriya bukwe bwabaye nta manzi, nta sugi irimo. Icyo ni icya mbere. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, wumve yuko buno bukwe bubaye bufite icyitwa amashyari y'abantu babushakaga nyine ngo bupfe ari benshi. Icyo nabwo ya Regis rero namuvugaho ni uko nyine agomba kumva yuko social media azayikora amafaranga, ariko atazigera ayikoraho umugore. Ajye mu gikari ashake ikindi yakora kugira ngo urukundo rwe barwongere, kuko bamubara buriya mu bantu bakina sinema bagiye gupima itabi, niwe batwara bwa mbere, kuko ngo we influencer. Niko bivugwa. Ko bivugwa niko byandi niko bimeze. Ikindi nabwira Regis, agaruke mu kazi, amana akore filime, agabanye Ave mu matiku. by'amatiku. Icyo twamubwira ni uko yagaruka mu kazi, akava mu matiku. Ariko ubwo abantu ko agacano kagarutse, kandi mu minsi iri imbere kagiye gutangira. Boom zimeze neza, Boom ziraryoshye, iriho ibintu byose, abana byinshi cyane, tuzabiganiraho, turananiwe. Katwihanire tugende. Shout out.